Ibi biganiro bica kuri YouTube channel yacu Umukambwe TV. Ikirura n'umwana w'intama. Umwana w'intama warashotse, ako kanya haza ikirura cyaburaniwe, cyuka agatama inabi. Ikirura bati urabona ngo urantobera amazi, ubwo bugabo wihaye urabuzira. Umwana w'intama ati nyagasani ntundenganye dore aho nibereye hepfo hano. Ushatse kunywa wanywayo haruguru aho. Sinazanywe no gutoba amazi kandi singuteye icyugazi na gato. Ikirura ati wayatobye ziba kikuka inabi. N'undi mwaka warantutse. Umwana w'intama ati nkagutuka nte ntaravuka, ko n'ubu nduzi ndi kwibere. Ikirura ati niba atari wowe ni mukuru wawe. Umwana w'intama ati nta mukuru wanjye ntawe ngira. Ikirura ati nuko rero ni umwe muri bene wanyu dore ko mwese mu nzira. Oya ye kereka nihoreye. Ikirura kigira kagatama kiragashikuza kikajyana mu ishyamba kirakinopfora. Mu yandi magambo kirakica. Uyu mugani hari icyo utwigisha. Ese kuki dushobora gufata bagenzi bacu, abavandimwe, inshuti, abaturanyi, abo tugendana tukabahimbira ibyaha, tukabashyiraho ibyaha batakoze kugira ngo bakunde babure ubuzima? Kuki tugomba gufata ibyaha tukabirunda tukabishakira kuri bagenzi bacu, tukabashakira ibyaha, tukabibashakira mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, mpaka tukabibashyiraho kugira ngo ubuzima bwabo burangire? Ese kuki tugomba gushakira abantu ibyaha byanze bikunze kugira ngo bapfe, nyamara tukirengagiza ko natwe ibyo ngibyo tubikorewe byababaza abacu dusize ndetse natwe ubwacu? Kuki tugomba guhohotera bagenzi bacu tubaziza ubusa, tukirengagiza ko natwe dufite ubuzima nk'ubwabo? Nyamara rero icyo dukwiriye ni ukubana neza mu mahoro. Ese kubera iki dukwiye gushyiraho ibyaha ndetse tukabasha kuba twafata abana tukabaziza ibyaha ba sekuruza, ba nyirakuruza n'abandi bantu bababanjirije bakoze, aba abaturanyi cyangwa inshuti yayo miryango n'abandi cyangwa se mu karere bavukamo, tukabaziza ibyo abakurambere babo bakoze, akaba aribo tubiziza mu gihe batanazi ibyo ari byo. Nyamara rero icyo dukwiriye ni ukubana neza mu mahoro, kubahana, gusangira akabisi n'agahiye, gusangira ibyiza ndetse n'ibibi, gukundana, kuzuzanya, gukora cyane no gukorera hamwe kugira ngo tubashe kubana neza birushijeho. Ibyo byose rero Imana yacu niyo ikwiye kubidufashamo kugira ngo dukomeze kugira.